Yes, kanongere nguhereze ikaze nanone kuri YouTube channel. Uyu mwanya rero tukaba tugiye kurebera hamwe ijambo uyu Bushali yavuze ku murambo w'umubyeyi we rwose ubwo bari barimo bamusezera. Abantu benshi baratungurwa cyane, baravuga ngo cyakoze burya warubanye neza n'umubyeyi wawe gusa. Hanyuma ibi ngibi Bushali hari icyo agarutse rwose mu itangazamakuru abivugaho. Mbere na mbere yuko turebera hamwe iryo jambo ubundi Bushali yavuze ni irihe, reka tubanze turebere hamwe abaraperi baje gushyigikira uyu Bushali, kumufata mu mugongo rwose mu muhango wo guherekeza umubyeyi wiwe rwose witabye Imana mu minsi mikeya ishize. Reka tubirebere hamwe. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel rero, ngo uhaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi, ngusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Abaraperi rero bongeye kugaragaza ubumwe hagati yabo ubwo batabaraga umugenzi wabo Bushali, uri mu bahanzi bakunzwe cyane bakora injyana ya hip hop rwose, mu muhango wo guherekeza umubyeyi we uherutse kwitaba Imana mu minsi yashize. Bamwe mu baraperi batabaye Bushali barimo nka Riderman, Bull Dogg, Green P ndetse na B-Threy, n'uyu B-Threy na Zeo Trap, Danny Nanone, Diplomat ndetse n'abandi bagiye batandukanye, bose baje gutabara uyu Bushali mu muhango wo guherekeza mama we umubyara rwose uherutse kwitaba Imana mu minsi mike yashize. Nganji watangiye akorera indirimbo abari bagize itsinda rya Kina Trap ryarimo Bushali, ubwo yafataga ijambo mu rusengero rwa ADEPR Gikondo, Bushali yabanje kubwira abari muri uyu muhango ko atari buvuge amagambo menshi kuko umubyeyi we rwose amasaha yari yabagendanye. Icyakora ahamya ko nk'uko yamutoje kwizera, yizeye ko bakiri kumwe mu buryo bw'umwuka. Uyu Nganji rwose niko yavuze, aravuga ngo nubwo umubyeyi wawe atagihari ariko turacyari kumwe mu buryo bw'umwuka, nubwo tutari kumwe mu buryo bw'umubiri. Ibikorwa rwose yakoze ntabwo bizibagiranwa, burya ngo umuntu arapfa ariko izina ntabwo ripfa. Ati nagiraga ngo nashimire mama wanjye, uyu ni Bushali rwose yabivuze, avuga ngo nubwo umuntu apfa, iryo ni ryo jambo yavuze abantu benshi bibajijeho, ngo nubwo mama wanjye apfuye, ngo ntabwo turatandukanye mu buryo bw'umubiri ariko mu buryo bw'umwuka ntabwo dutandukanye. Ati nagiraga ngo nashimire mama wanjye, bakuru banjye na bashiki banjye, nta bintu byinshi ndi bumuvugeho, ni njye wari umwana we mutoya ariko nk'uko yandemyemo icyizere nubwo yagiye mu buryo bw'umubiri, nizere ko mu buryo bw'umwuka bwose tukiri kumwe. Umuhango wo gusezera bwa nyuma ku mubyeyi wa Bushali watangiriye ku rusengero rwa ADEPR Gikondo, aho inshuti n'abavandimwe bakoreye rwose amasengesho mbere y'uko berekeza i Rusororo aho uyu mubyeyi yashyinguwe. Dusabimana Marie Tereza, umubyeyi wa Bushali wari ufite imyaka 67, urumva yuko ntabwo yarakuze cyane, yitabye Imana aguye mu bitaro bya Gatenga ku wa 14 Mutarama 2025, azize uburwayi yari amaranye igihe kirekire. Uyu mubyeyi wari ufite abana 12 yitabye Imana afite abuzukuru 12, nk'uko byatangajwe n'uwari uhagarariye umuryango mu muhango wo kumusezeraho bwa nyuma rwose, ibyo nibyo byatangajwe. Wamubwira ukomeze ugire ibihe byiza ndetse ukomeze kugubwa neza n'ibiganiro tubagezaho bya buri munsi.